Gashami TV. Reba Gashami TV. Subscribe, like, share, comment. Nabanje kwabira uburyo ki wanyaza umugore cyangwa umukobwa ukuntu mutangira muryana iminwa amara kuryana iminwa ugakasanya kujyatira langi amara kujyatira langi agafata amabere nawe ugafata dikiye amara kufata dikiye ukayisakinga amara kuyisakinga bakuramo agasutiye nawe bakuramo agashati mugakarisanya mama ukisanya wabona itangiye gucira mukajya mu cyumba mama kujya mu cyumba asigaye mukicara ku buriri mama kicara ku buriri ukomeza mugakarisanya mama ukarisanya wishimye na wishimye hasigaye ugakuramo yambara kugera hasi nyine mumaze kwishimisha mbese mwese mwagiye muri mudu amara kujya muri mudu hasigaye akazi kagatangira kamera gutangira bakora mikariso na bakomoka mu boxa bafata prudence ukayimwambika amara kuyimwambika hasigaye ugafata imboro ye kwa maza wazengutse hejuru ku mishino mikarizengutsamo neza amara amaze kwishimisha kamera atishiramo kamera kujya na nyazamo agakubita so then kunyaza bigenda bite kunyaza bigenda bite kunyaza fata imboro y'umuhungu nuko umva ukuntu biba bimeze wamara gufata imboro y'umuhungu ugafata ukinyaza wamara kwinyaza kwinyaza ku muntu utabizi bigenda bite uyifata ukayishyira he bigenda bite nyine kugira kwinyaza ku muntu utabizi ufata imboro y'umugabo muba muri kumwe mu cyumba none ugafata ukayiyegerezaho ugashyira kuri ya mishini warangiza ugakubita kanyaza no gushyira ku kuri iyo mishini bakwita ku mishini ukagira gutya so ku wundi muntu
nko ku mugabo nava nko ku mugabo nyine utazi kunyaza ku mugabo utazi kunyaza wowe umukobwa urabyikora ukinyaza kwinyaza umugabo utazi imishino imishino ni icyo imishino imishino ibiri ibiri hagati nyine gitubi bitandukanyije igituba ibitandukanyije igituba imishino ari ibiri hagati harimo karugongo none ni ko umugabo akubitira ari kunyaza karugongo kuba utakazi kaba kameze nk'uko kaba kameze nk'agashyimbo kaba kari hagati mu ndani mu gituba hagati kaba kari hejuru hejuru So, you come over here. You come over here. Oh my God. So, when I show you, I'm going to show you. Uri ko munyaza cyangwa uri ku murongora kumva ari gutaka akayivugiraho kumva arishimye mbese akubwira ati ngeza aha garukiriza aha gutya kumva akubwira ati mbese shira garukiriza aha ngaho uko nuko kakagwira ati kuramo umbanzu unyaze cyangwa wongere usubizemo ukumvura nyuzwe pe bisaba ntago nyine abantu bose bafite dikizi zitandukanye nako bose bafite dikizi zitandukanye kandi bose nako bafite ibituba bimeze kimwe nta burebure bisaba icyambere nuko ubuzi kunyaza uzi kurongora kandi kurongora ikindi sikuvuga ngo ni ukujya kuri hanyaguza ngo uri mu bice genza gake ushiremo neza unyaze gake witonze nyine abakobwa turatandukanye mu kurangiza hari ushobora kutarangiza mbere yawe akarangiza nyuma yawe ari ukuki warangije ngiye ku giti cyanjye nka hasina ngenda iyo ngiye kurangiza mpita numva ncitse kime niwo mva nagufasha nakugundiriye kukure kurabikanga icyo namukorera ni ukujya ngafata imboro ye iyo namaze kubona yaguye atari umurego nyine nuko njya nkayifata mu njya nkayikarisa nkayisakinga yamara gufata umurego nkabwira ati kora gutya batabizi ufata imboro ukayonka umugore wamara kuyonka waba utangiye gucira ugafata prudence ukayimwambika usigaye akazi kagakorwa niko bigenda umugore yari kunyara ashaka kumara isaha cyangwa akamara amasaha abiri cyangwa iminota mirongo itatu abakobwa ntabwo duteye kimwe twese ku bihe bitandukanye ni nk'uko abagabo mu gusohora batangiriza rimwe hari ushobora kumara isaha undi akamara iminota mirongo itatu cyangwa undi akamara umunota umwe kandi wowe mu gihe uri umugore wowe ukibishaka kugira iki kugira ngo ukomeze so umugabo urangiriza nk'umuntu umwe bigenze gutyo kuri wowe wumva umerewe ute kuri wowe gutya abakwishe ushobora no kumwica nawe waba wanamwicada kuko nyine abaguhemukiye muba mugeze ahandi mu gihe cyo kwishima we akahita arangiza vuba kandi kugira nawe uri umugore kugira urangize vuba birakugora hari ikintu umuntu ashobora gukora atari gukurongora kugira ngo umugore arangize vuba kereka ufashe ururimi rw'umugabo akarushira mu gituba cy'umugore ntoya yarangiza kandi nabwo yajya kurangiza akatambwira ati rukuriyemo ndarangije atari kose ntabwo byashoboka cyangwa akamwonka amabere se ari gukonka amabere no kurongora yabumva icyiza ari kiye njyewe ukizi ikintu mbona muri njyewe kimba ukiza undongora uko unyonka amabere niwo numva ameze neza nkumva nageze mu yindi si pe ubwo iyo utanyutse amabere byose bikarorera no kundongora ukarorera kandi nanjye ubwanjye nta konsediki ntabwo byashoboka kandi bigaterwa n'umuntu wisanzuyeho ubwo iyo utanyisanzuye cyangwa utanyisanzuyeho nshobora kukubwira ati ibisimba ishaka cyangwa wowe urabishaka hari igihe mushobora kujya muri shambure ukamubwira ati fata diki nanjye agafata amabere akonka nanjye nkafata ya diki ye nkayonka iyo muri gusomana ubwo bimeze gusoma ibyo gusomana byo ntakeneye gusomana kenshi na kenshi njye ntabwo mbikunda cyane kereka iyo urukundo yatira rangi
Eh no nge numva meze neza kuba uko ufata namabere ukayakariza. Eh. Nese kwabwo mugirwa n'iki ko yafashe umurego. Yo yafashe umurego. Amabere arahagarara. Igituba imishini kareba hejuru. Mbese ugasa nyine cyo kuba nashutswe. Aya kujya ngiye mbikwereke ntago wabibona. Kugira ngo bibone rero ni kwa kundi ubona nazanye iki amatemba abuzi. Yambaye babirebera mu kariso mba nambaye kuko iki ari tito. Tito andi kuyumva. Kandi nange ubwanye nabishatse ntakubwira ati sheri ndagushaka ngo ino nkorere ibingi dukore sexe nuko. Uko muri kwa kundi ndi kukwishimira wo kanyanga ubujeje n'andi wumva ngo umuntu yarwaye gutya na gutya. Batarwara se. Ni rimwe se cyane ni kabiri. Bamwe bakajya no mu bitaro. Nakerekeye kuki? Kunyaza ubundi ushaka kugira ngo unyaze umukobwa kugira ngo yirekure bya nyabyo ufata ukuguru kumwe ukakumanika hariya ukundi ukakumanika hariya hasigaye igituba kigasigara cyonyine kiri hagati hasigaye nawe uri umusore ubishobozi kunyaza ukajya hagati ya yamaguru yombi ugapfukama ugafata imboro wamara gufata imboro ugakubita kuri rugongo ugakubita no ku mishino hasigaye akirekura akaguruka byatari. Wamunyariye wamunyongeye wayivugiye wakoze ibiryo kimwe cyose ntakubwira ati sheri n'ubutanzongera ngo uhamagare nanjye ubu ngubu tuvugana nitwa Hasira nanjye igituma abagaburi wese yamubwaga yabo umusore impamvu bora baramamagara buri kanya nuko mba nabafashe neza nkabitaho nkabakora serivisi iyo bashaka nkabanyarira yaba kinyuma yaba kimbere yaba posteri yose bashaka nkayibakorera bakabyishimira. Tugaruke ku maposter twayibagiye. Ese umukobwa abakobwa banezezwa n'aya maposter bakunda ko bagabo babashimisha mu maposter tuza k'inyuma nyine abagabo bashaka amaposter atandukanye hari uguhenesha hari ukugaramisha hari ugutambika ariko bwatikora gutya cyangwa hagara kugufata kugushe ku kibambasi cyangwa akagucaza mu ntebe cyangwa gushyira ku meza biterwa na posteri yoshaka ariko njye posteri nkunda njye nkunda posteri yo guhenesha bakamanisha no kuguru nkakumanika ku kibambasi nkareba inyuma nkareba imbere bakajya inyuma yanjye hasigaye akananyaza na kindi